Komeza umanuka aho ngaho. Ih, nahageze rwose pe. Ku bumoso bwawe. Ariko we, oya, ntago byangoye cyane nda. Ngaho ba hafi ahubwo wowe wa Bimeze bite, Patrick? Wowe waba uri hafi, wowe waba uri hafi gatoya ku buryo ntari buze kukurengaho. Moto nayivuyeho, ubu ngubu ndimo ndaza n'amaguru nyine, ndi hafi hano handi wandangiye ku cya gipangu cy'icyatsi. Sam. Ya. Ihangane, usanze nari kuri telefone gatoya. Sha, ariko nawe uratereta, nta nubwo urekeraho koko. Ya, ntabwo ari gutereta, ni business mba ndimo. Amakuru se? Sha, amakuru ni meza, ariko ngufitiye amakuru ashyushye. Ameza atese ahubwo kandi. urampemba neza. Ah. Hari ahantu se untaragura igikapu cy'amafaranga sha? Ntabwo byihorere, ntuzi ya nzu naguhaye ya hararuguru iriya? Ntayoberwa se ari iyanjye? Iriya Imwe nzu yonyine rero. siyo naguze yonyine? Iriya nzu ubu ngubu tugiye kuyigurisha, kandi umukiriya noneho ari gutanga amafaranga agaragara. None se ubu nyiguze ejo bundi sindanayimukiramo ngo hari umuntu wayikunze? Ariko wagiye witonda, ko ubu ngubu ikintu umuntu aba agamije muri iki gihe, twese dukeneye kunguka. Uzi ko iriya nzu numvise arimo arungukaho 50,000 byose, amafaranga wampaye. Anyunguraho 50,000? Inzu naguze miliyoni 9, anyunguraho 50,000? Oya, wowe wigira ikibazo, n'ubundi urabizi ko ndi komisiyoneri aha ngaha, sibyo? Njyewe ninyigurisha kunguka ayo mafaranga, n'ubundi ndaguhigira indi, kandi nzi ko nta minsi izashira utarabona iyo. Ni karibu. Wahageze, ntabwo hakuyobeye se? Oya sha, nta mayobera ahari, ariko nawe uzi kuyobora. Uri umunyamugereka, ni karibu. Sha. Mariya, sha, cyakora uzi kuyobora pe. Yego, nawe ariko uri umunyakigali, abantu hari abayobera. Oya, hano hantu nta mayobera ahari, urabona iyo ugeze hariya muri biriya bipangu ugahita ukata gutya. Sha, yewe, nta mayobera ahari. Ariko namwe hari ukuntu Nawe uri muri abasirimu umunyakigali, ariko ukuntu. ubwo waba uri hanze imyaka 10 ukayoberwa he? Cyane cyane kandi no kumara. Oya, ariko nawe umenye ko nari maze igihe kinini ntahagera. Utagera mu Rwanda. Nuko nyine umeze neza ariko? Umeze neza ni ukuri. Sha, buriya rero nari ndi kuri Facebook ndimo nshata n'inshuti zanjye, ngiye kubona mbona akantu k'agafoto, ndavuga ko mbona uyu mwana muzi. Ndamuzi uyu muntu. Ariko kera wari gato, nawe wari utari wakabyibuha. Niyo mpamvu nanakurebye ndashidikanya, ndakubaza nanjye ndagushotora, bandi biti ariya, njya kubona mbona ngo sawa. Mbona ni wowe ta ushubije, ndavuga ni karabaye. Ni ka gasazi tuziranye. Ni ka gasazi tuziranye muri turabakunda. Cyane ari ibyo nyine, iterambere ryarabikoze cyane ko n'ibidahura ari imisozi, naho abantu turahura. Ah, none se ariya utagiye kure, ibintu nakubwiye kuri Facebook ko nta kintu wigeze unsubiza? Wahabonye? Nahabonye, nahitegereje. Harya ubwo ni ukugera hariya hirya ndi kubona. Dore umva, guhera aha ngaha gutya ukagenda hariya ubona birangiriye, niho neza igipangu kirangirira. Ntabwo ari uko ntagusubije nyine, nanjye nagukunda urabizi, ya myaka yose 10 numvaga ko nyine nazongera kubona, niyo mpamvu nabyihoreye. Wabivuyemo? Oya, ntabwo nabivuyemo, cyane ko nta n'umusheri mfite. Apu, nimba nta maboko, apu, nta kuva nta musharisha. Ntawe. Ariko nizere ko utambeshya. Oya ariya, ntabwo nakubeshya, kuva kera urabizi naragukundanye. Ntabwo ubyibuka tukiga? Yego. Ndabyibuka. Twari abana, yego, ntabwo. Nta kubitobora ngo umuntu abivuge, noneho tumaze kurangira. Atarimo by'abakomisiyoneri. Ushize nagiye kugura ahantu, noneho hari akandi kari ku ruhande, anyumvisha ko nako kariho, kumi nta kari kariho. Reka, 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 njyewe ntabwo njya mbyira uburyarya bungana gutyo. Ni ukuvuga ngo iyo ngoretse ikintu kiba ari icy'ukuri. None birashaka mwangahe? 10 miliyoni, nawe ukamera 1 miliyoni yo ku ruhande rwawe. Nakabyemeye, ariko mfite ikibazo. Ikibazo se cyihariye? Umaze gukura, uri inkumi, eh? Mfite ikibazo kandi gikomeye. Mama ararwaye, afite ikibazo cy'umwijima, abaganga banze kumukoraho. Mama ararwaye? Ararwaye, ameze nabi. Niyo mpamvu wari uri mumubwira ngo iyi nzu ngo wenyine, ngo uyirimo wenyine. Oya, hariya, oya, komera, sibyo? Oya, komera. Banze kumukoraho mpaka dutanze 10 miliyoni. Oya, hanagure. Nta kibazo, nabimenyereye nyine. Reka baca 10 miliyoni kugira ngo bamuvure. Kugira batangire kumukoraho nyine. Kurumva akeneye kubagwa, afite ikibazo cy'umwijima warahoze, bakeneye kuwuhindura. Nase hari gukorwa iki hariya? Nta kintu kiri gukorwa, kuko urabizi ko ari njye mukobwa mama afite wenyine, karumuna kanjye karacyari akana. Ni ibibazo nyine, nta décision turabona. Ubwo ni 11. Washaka komisiyoneri, burya muranari. Ariko se bose, Eh. uretse kwigiza nkana, ubu ni iki gipangu ko kingana gutya, ubundi ubwumva ari agahendo karimo koko? Wera 10 ntabwo ari ko nguhemba. Manje kumbwira miliyoni, ntacyo nkwemereye, imwe na 550,000, nta kibazo. Gahunda irangiye. Basi Kuko mfite nyemere. n'indi rendez-vous ngiye kujyaho. Basi nyemerera, basi wongereho desi ni 700. Aya, ndaguha 500,000, 50,000. Ariko wenda nubona ari bizima uzangura akantu ku ruhande. Eh, nzakugomba kukagura kuko n'ubushize narakuguriye. Okay. Amafaranga nta hantu usaba mwiza agomba guturuka. Nta hantu na hato, na mbese nta cyizere gihari, nta cyizere, byaducanze. Ryakomera, komera. Rero urabizi ko nari maze igihe ntari inaha, ndi hanze, maze ibyumweru 2. Amafaranga yose nazanye nari nayakoresheje. Birumvikana. Nari nayakoresheje nitegura gusubirayo. Ariko ihangane, reka nshakishe uburyo. Hariya nta kintu urukundo rudakora, sibyo? Ntacyo urukundo rudakora. Reka ngerageze amafaranga nyashake, mama wawe avurwe. Wabikora, wabikora. Hariya urabizi ndagukunda, ntacyo ntakora kandi ntabikubwiye. Urukundo rukora byose. Reka ngerageze ngende ndebe ko amafaranga aboneka. Gusa ntabwo byoroshye, ariko ndayashaka, nawe ndebe ko wagira ibyishimo. Ni ukuri. Kandi Imana nanjye rega igushoboze, ni ukuri. Urumva hariya nanjye ntabwo naba nishimye, kuko uramutse umbwiye ngo niba nkwatse urukundo nkawe ntabwo bishoboka, nanjye umutima wanjye urababara. Reka nshake ibyishimo, mama wamere neza, ariko nanjye umutima wanjye umere Icyo neza. kibazo kivuye mu nzira, nta kindi kintu cyatubuza kubana njye nawe. Reka ngende rero, reka ngende ngerageze nyashake. Sawa, kandi Imana ikurinde. Sawa. Yohana. Fata telefone we. Hello? Meze neza. Oya, humura, humura, humura. Ikibazo cy'amafaranga, amafaranga agiye kuboneka, kandi amafaranga menshi atubutse kabisa. Amafaranga, oya, ibyo wibigiraho ikibazo wowe, humura, humura. Nkuko uretse gato, ahubwo mu kanya ndongera nkuhamagare nko mu masaha ya nimugoroba, nkubwire ukuntu gahunda zimeze. Sawa sawa. Gira kumba ndi mu kazi kenshi, ngewe mba ngenda. Noneho reka muhamagare. Muhamagare mbishyure, kandi rero nkomeze akazi kanjye. Reka muhamagare. Si ubona sosiyete yahise yiza, ni sawa. Komere cyane. Maze ute se? Ndashima Imana. Ah. Oui? Ni uyu nguyu rero rwose. Ego bora. Makuru ki? Cyane meza. Ahantu hawe nahabonye, ko numvisha amafaranga uri gushakamo wagu wenda. Wowe wakivugira wenda mukakenera nawe. Oya, Samu nawe bimubwiye, urumva yinze amafaranga ntashobora kujya munsi miliyoni 10. N'ejo bundi hari umuntu waje ama 12, ariko ahita agira ikibazo, arambwira ngo birapfuye. Ariko amafaranga kuko ndayashaka byihutirwa nabwo, kandi umuntu nimba uzi kuri burenze isaha utayampaye, ntabwo biri bwemere. Oya, ya mafaranga ndayagendana. Ukeneye byihutirwa. Amafaranga ndayagendana. Ahubwo se burayatanga nkujyane kwa noteri bagusinyire? Uranjyana kwa noteri, nanjye ngusinyira sheke, gahunda irangire. Hari ikibazo cyaba kirimo? Ariko wayitegereje neza? Nahitegereje nawe, ahubwo ndashaka nkubaze, ni ukugera hariya hirya ari kubona. Oya, dore urabona ugeze hirya, ugahita wongera ukamanuka gutya, wamara kumanuka ukongera ugatambika hirya, noneho hari n'akandi, hari n'izindi metero 3 ziri hepfo. Yabyinyereje. Ziri hepfo ahamanuka gutya ahagana hepfo. Areka amazi ukuntu. Hahandi munsi hejuru ya wa mukingo gutya neza, uri hepfo gutya. Ariko urupangu ruba rwubatse ryari? Oya, nanjye Itafari oya, rishaje. Iki nanjye nakiguze ejo bundi, nuko ari akabazo mfite nshaka kugira ngo. Ari akabazo kandi kari mu miryango runaka. Hari igihe umuntu agurisha ikintu, ejo ugasanga uwaguze ahuye n'ibibazo runaka. Nizere ko Oya, njyewe mvo nkubwire. Komisiyoneri. Sibyo? Station. Umva, nari maze igihe nibereye hanze, hari utuntu nari ndimo, nuko naje nkahita nongera kugira gahunda yo kugira ngo ngende nsubiremo. Ubwo rero njye nta bindi bibazo by'imiryango cyangwa iki. We, nagiye kugura ahantu bagiye kundangira, ndaje guparika aho ngaho. Tugiye kujya kwa noteri. Bon, ngaho urakoze cyane. Nahabonye rero, ndumva twagenda gahunda ikarangira. Umukomisiyoneri ariko uramwihembera? Ndamuhemba, twavuga ko muhemba, twavuga ko muhemba, ariko Simwabyumvikanye? Ariko ya. Wagenda hashaka ari miliyoni 10 zuzuye, nta n'igihumbi kivuyeho. Gusa sinanabaherekeza ubundi. Ibyo ngibyo nta Oya, ubu ni uburenganzira Ariko banza bwawe. Banza usinye sheke, banza uyisinye, nta kibazo. Ubwo ndashinja sheke aho turahe tujya kwa noteri. Wowe nta kibazo uraba uyifite ko ari iyawe se. Erega wowe ujya unyizera, iyo mvuze nkurangira ibintu bizima. Twagiye. Tutandike none. Ndumva twagenda. Bose ntabwo ndenga bose, reka nkubwire hari imbere, ariko ni ukujya hari imbere. Ahereye hariya umbwira ngo aha ni hariya, ni hariya bose. Ese Reka turekere aha ngaha. Ntagiye mureka kumera gutya, dore tugende ukate hariya gutya, uhite ukate uhite uhagarara ugenda. Ubwo nibyongera bose, ubwo nibyongera. Dore ni hari imbere hariya, dore muri metero zingana. Kiriya gipangu? Kiriya gipangu se we, kiriya gipangu sinasigara hano. Wari uvuze ngo ni muri Dore kariya gahanda urakabona kariya, uhita winjiramo gutya. Uhita ninjiramo kuri bose, ubwo ntabwo nongera guhagarara, nimpagarara ntabwo nongera. Twagiye sha motari. Aho murakoze bose. Motari Bose rwose. Ubundi mwebwe mukwiye amahugurwa. Bose ni ukuri rwose, reka ngende. Ah, moto muri kure ko. Ibintu byarakomeye, ubu ntabwo ubona ko ibintu byahenze, ibintu biba bitoroshye rwose. Aya moto ariko nabonye nta ribi ryawe, no ko wari utangiye kurambirwa, hazi ko wari ugiye kunsiga mu nzira. Si iyo umuntu akubwiye ngo hariya, ukabona mu gihe hariya, mukabona mu gihe hariya. Abamotari namwe baba mufite inzara. Ntabwo biba byoroshye, biba bikomeye. Harya ngo bibiri. Tugira imbere, wigira imbere, wigira imbere, wigira imbere. Ese sinari nahagusobanuriye? Byumvishe ariko. Kacyiru. Urakoze cyane bose. Wikwiriye ungarurira, ntacyo yatwara yose. Yose? Ndabizi muba mufite inzara. Ubu yose urayampaye? Aya nta kibazo. Bose urakoze cyane rwose. Reka njye guhiga n'ayandi. Ngaho genda. Urakoze cyane, urakoze cyane bose. Nabundi chérie, nta byishimo nari kubona utameze neza rwose. Kera turi kumwe numva rwose ngufite, barumva ari sawa. Nanjye nta byishimo nabona nyine mama akirwaye. Nyine byumvikana, ariko ubundi fungura. Naje nkatereka ntunarebe wa mugani. Ni hano. Ziruzuye. Haruzuye, chérie. 10 nyine. Yeee, Imana ishimwe, Imana we. Mpite njya kureba mama. Bo, reka nkwereke rero. Twe kwirirwa bitinda. Ubu wanjye arishima, Mana. Genda ubanze ujye kureba mama. Nanjye kubanza nce mu rugo gatoya. Nta nubwo ndi buhindure. Noneho umva ikindi. Numara kujyayo umaze kwishyura, tujya kureba, tujya ku Gisenyi, ubanze uruhuke mu mutwe umere neza. Ureba se. Reka ahubwo ngende no gutinda, sibyo? Sawa. Ariko ugire vuba vuba, ugire vuba. Ninza ndahita nkubwira. Ndarota. Ibintu mbona nibyo cyangwa mutambwira mugaseka? Ni ibiki ndi kubona ko mutambwira? Tuza, tuza, tuza rwose. Uyu ni umugabo wanjye Farawo. Imyaka 10 yose twamaze tutabonana. Uvuze ngo? Ibyo nkubwira ni ukuri. Ibyo nkubwira ni ukuri. Imyaka 10 yose twamaze tutabonana, nari nararongoye kera mu myaka 5. Umugabo wande? Wanjye Farawo. Mumpereze amafaranga yanjye nigendere. Oya, kintu ugira hano muri iyi nzu. Kaza no kuntukira iwanjye. Dore umuryango wakuzanye nguriya, nta nko kwiruka. Uvuze ngo iki? Nta nko kwiruka. Dore umuryango wakuzanye nguriya. Iyo yanze kuruka barayibaga. Ndaje ndakwereka. Genda shawe. Toka wewe. Rata chérie, icarire hano. Icarire twire amafaranga shawe, uriya ngo araza gutwara amafaranga aha ngaha nta n'isoni. Ntabwo azava aha ngaha, ahubwo yakoze Imana imugirire neza. Uvuga ngo araza gukura amafaranga aha ngaha, hano se ni muri banki aje kuyabikuza. Ntabwo azava. Nagenda, ahubwo Imana imugirire neza, tugire neza. Ndumva binteye ubwoba. Bw'iki se kandi? Felix ndamuzi arakara nabi, turaziranye imyaka myinshi. Ntabwo yabyihorera gutyo, ndabizi ari kugaruka. Uriya mbwa Felix? Nubwo umwita imbwa, ndakubwiye ngiye ndamuzi ari kugaruka. Chelsea, savuze se ngo araje, ngo tubonane, ngo araje. Uranzi nanjye Farawo umugabo wawe. Nanjye noneho mfite icyo ngiye gukora noneho. Turayakeneye. Tuza, reka nza ahubwo nanjye nze nonaha. Sawa. Kanze nkwereke aho tuze gusa. Sawa. Njyewe birayigira, shewe ubundi agiye njyewe. Ya, ubu njyewe mpise ngenda ariko. Ndagiye. Siko? Ibyo bika. Ube careful. Ya. Humura ndaje wowe. Sawa. What is this motherfucker? Just I'm gone, motherfucker. You don't call me, motherfucker. Motherfucker. Oh, yeah. Yeah. Yeah, just continue in that corner, yeah. Yeah. Are you there in that corner? Yeah, I'm there. Yeah, continue, I'm there right now. So yeah, let me come in. Yeah. Yeah. Okay. But you know that I don't like that fucking plan, bro. Yeah, let me come in. Yola. Oh yeah, man. Come on. Continue just your step. Come. Yeah, here you are, bro. Yeah. Yeah, man. Yeah, where's my stuff? I just got it. Where You is got it? my stuff Give it me. or Yeah, me? I get it, man. Okay, just Let me check it. careful, motherfucker. Oh, take it. Be careful, motherfucker. Slow but slow. You see it? Just give my stuff, motherfucker. Give me my stuff, motherfucker. Let me come, man. Keep high to call, man. Yeah. Just give me, motherfucker. Okay, just we are getting, motherfucker. Hold you. Salam. Salamu Amafaranga yanjye ari he? Aruzuye neza. Shyira umuzigo wanjye aho. Aho utonze kugenda. Bikinishe. Ibeshye nkwere.